ndagira ngo twongere tubumbure Bibiliya twumve neza icyo Imana itubwira. Uyu munsi mfite icyigisho cy'ingenzi nk'uko icyigisho twarebye ejo twari twakirebye mu gitabo cy'ibyahishuwe, n'icyo tuza kuganira uyu munsi nacyo turagisanga mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ejo twarebaga mu gice cya 13, ariko uyu munsi turagerageza kureba mu gice cya 2 n'icya 3. Mbere yuko dutangira, reka twicishe bugufi mu mutima kandi tuombeke amaso maze dusenge. Mana nziza y'icyubahiro giheranije, turi imbere yawe dufite ishimwe mu mitima yacu. Tugushimiye ko waturemye ubishaka ukaducunguza amaraso y'umwana wawe. Tugushimiye ko waturinze mu bizazane byinshi, uyu munsi tukaba tugihumeka, ari wowe tubikesha. Izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye ko wadukuye mu mwijima ukaduhamagaza ijwi ryawe, kandi ugatera imitima yacu kukwitaba tukakwiyegurira. Turagusabye ngo inzira wadutangije uzaduha amahirwe n'umugisha byo kuzayisoreza mu bwami bwawe. Twongeye kunezezwa no kuba imbere yawe, tuzi neza yuko uteranye natwe ngo uduhe umugisha. Turagusabye ngo umuntu wese ahagarare mu mwanya yakwakira umugisha w'Imana, kugira ngo nituva hano umuntu wese umukoreye igitangaza mu mutima dutahe dushima izina ryawe. Ijambo ryawe uriduheremo umugisha, kandi ubwenge bwacu ubwagure, ibitekerezo byacu ubicayure, udushobeze kuryumvira ku murongo mwiza watuma ritugirira umumaro, watuma ridutera kukwiyegurira, watuma igihe uzagaruka ugahamagara amazina tuzumva yacu tukazagusanganira. Tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Iyo dusomye mu gice cya 2 n'igice cya 3 cy'ibyahishuwe, tuhasanga amagambo avuga ngo inzandiko zandikiwe amatorero. Yohana yandikira amatorero 7, kuko marayika igihe yari amaze kumubonekera yaramubwiye ngo ibyo ubona ubyandike ubyoherereza amatorero 7 yo muri Asiya, ariyo bita Efeso, Simuruna, iyo bita Perugamo, iryo bita Tuatira, iryo bita Sarudi, iryo bita Philadelphia, ndetse n'iryo bita Laodikiya. Nubwo iki gice kivuga yuko ari amatorero 7, ariko kandi ntabwo amatorero ari 7, ahubwo ni itorero ry'Imana rimwe, icyakora ryaciye mu bihe 7 bitandukanye. Buri torero ryose rihabwa izina n'igihe cyaryo. Dufite itorero ry'Imana mu gihe cy'intumwa, dufite itorero ry'Imana mu gihe cy'akarengane, dufite itorero ry'Imana mu gihe cy'ubuyobe, dufite itorero ry'Imana mu gihe cy'umwijima, dufite itorero ry'Imana mu gihe cy'ubugorozi, dufite n'itorero ry'Imana mu gihe cy'imperuka. Tugiye kureba rero uko itorero ryagiye rikurikirana, ingorane ryagiye rihura nazo, ndetse n'ubufasha Imana yagiye igenza gute irigenera. Iyo dusomye ku murongo wa mbere w'igice cya 2, haravuga ngo wandikire marayika w'itorero ryo mu Efeso uti: ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana, kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nukwibuka wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nk'uri igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero mfite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikolayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi kumva niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Iri torero rya mbere ryitwa Efeso ni itorero twumvise Yesu yashimye ibintu byinshi. Icya mbere yarishimye yuko rizi kugenzura biyita intumwa,
rikamenya yuko atari zo ahubwo ari abanyabinyoma. Urugero nuko mu gihe cy'abo bita Ananiya na Safira, igihe bari bamaze kugurisha isambu yayo bazanye ibiguzi bavuga yuko ibyo bazanye byose ari ibyavuye mu isambu, izi ntumwa zaje kugenzura zimenya yuko ari abanyabinyoma, maze kandi Ananiya na Safira baza guhanirwa icyaha cyabo. Icya kabiri itorero ryashimiwe nuko ryangaga imirimo y'Abanikolayiti, iy'Imana nayo yanga. Icyakora iri torero rifite umugayo umwe, ryabwiwe yuko ryaretse urukundo rwa mbere, kandi ribwirwa yuko rikwiriye kugaruka rikihana kugira ngo Imana idakura igitereko cy'itabaza cyayo ahacyo. Kuko mu gihe cy'iri torero ryajyaga rikunda gusabira abarirenganya. Uwo twibuka cyane n'uwo bita Stefano, igihe barimo bamutera amabuye bamuziza kwizera kwe, yaravuze ati Imana ubababare kuko batazi icyo bagenza bate. Iri torero ryatangiye rireka gusabira abarirenganya, ariko Yesu yongera kurirarikira kugaruka kuri uwo murongo. Iri torero ryarashimwe cyane, ndetse amatorero yose yagiye agirwa inama yo kugaruka ku itorero rya mbere bita Efeso. Iyo tubonye mw'iri somo tubona yuko ngo umwana w'Imana yari afite igitereko cy'amatabaza. Ubundi igitereko cy'amatabaza mu gihe cya kera mu buturo bwera cyabaga gifite amatabaza nayo 7 yahoraga yaka ku manywa na nijoro. Aya matabaza 7 yabaga afite aho ahuriye n'aya matorero 7, kandi itabaza ryabaga riri hagati andi agashamikiraho, niryo n'ubundi ryabaga rigereranya itorero rya Efeso. Abazashaka kumenya neza amateka y'itorero rya Efeso muzasanga mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa cyo muri Bibiliya, ndetse n'icyitwa Ibyakozwe n'Intumwa cyanditswe n'uwo bita Ellen White. Bavuga yuko mu iri torero bitewe n'imbaraga abaririmo bari bafite, dore ko ryari rigizwe n'abantu basukira umwuka wera ku munsi wa Pentekote, dore ko ryari rigizwe n'ibihumbi 3 byihamye mu kibwirizwa cya Petero. Imbaraga ryari rifite mu by'umwuka byateraga yuko uw'igicucu cy'intumwa cyanyuragaho arwaye yahitaga akira indwara arwaye yose. Byanditse muri icyo cyigisho nababwiraga cyo mu gitabo cya Ellen White cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa. Iri zina ryaryo ubwaryo ryitwa Efeso rivuga ibintu 3 bikomeye. Biravuga ngo ni icyifuzwa, ni ikigikundiro, ni ikinyuze mu maso y'Imana. Mu Byahishuwe igice cya 6 bongera kuvuga ibintu nanone bigereranya n'iri torero ryitwa Efeso ku murongo wa mbere. Ubundi mu gitabo cy'Ibyahishuwe habamo ibintu 3 bivuga ikintu kimwe. Habamo amatorero 7, hakabamo ibimenyetso by'imperuka 7 bimenwa, hakabamo n'icyo bita impanda z'imperuka 7 zivuzwa. Uyu munsi ndashaka kugereranya amatorero 7 n'ibimenyetso 7 ngo turebe ngo uyu munsi duhagaze. Ku murongo wa mbere w'igice cya 6 cy'Ibyahishuwe, ibimenyetso bya mbere 6 bimenwa. Nuko mbona umwana w'Imana amena kimwe mu ibyo bimenyetso 7 bifatanishije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima 4 kivuga kiti ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto mu ntoki ze, ahabwa ikamba, nuko agenda nesha kandi ngo ahora nesha. Iyi farashi y'umweru ivuga gucya no gutungana kw'itorero bita Efeso. Kuba uyicayeho afite umuheto mu ntoki ze, kuba uyicayeho yambaye ikamba nk'ikimenyetso cyo gutsinda, kuba yararwanaga nesha, bivuga kugera ku ntego kw'itorero rya Efeso, ari nacyo cyariteye gushimwa n'Imana, ndetse rikanahabwa izina ryitwa ikigikundiro, ikinyuze mu maso y'Imana. Iri torero rero ryatangiye muri 31 nyuma y'uko Yesu asubira mu ijuru, kandi Yesu niwe washize urishinze. Ryaje kurangira mu 100 kuko ari intumwa hafi ya zose zari zimaze gupfa, maze hatangira itorero rya kabiri ryitwa itorero ry'Imana mu gihe cy'akarengane. Ndagira ngo twihute, ndashaka ko tuza kugera ku ntego y'iki cyigisho. Igice cya 2 umurongo wa 8 mu Byahishuwe. Urwandiko rwandikiwe ab'Isimuruna. Wandikira marayika w'itorero ry'Isimuruna uti: uwa mbere ari nawe w'imperuka, wari warapfuye none akaba ari muzima, aravuga aya magambo ati: nzi amakuba yawe n'ubukene bwawe, ariko rero uri umutunzi. Nubwo utukwa n'abiyita Abayuda nyamara atari bo, ahubwo ari ab'isinagogi ya Satani. Ntutinye ibyo ugiye kuzababazwa, dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa, ariko ujye ukiranuka,
uzageze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Iri torero ngire ngo no kurisoma muraryumva ko ririmo akarengane. Dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe, muzamara iminsi 10 mubabazwa, ariko uzajya ukiranuka uzageze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Iri torero rero n'izina ryaryo ubwaryo rivuga akarengane, kuko iri zina bita Simuruna ubundi bivuga ishangi. Ishangi ni icyatsi cyakoreshwaga mu buturo, cyane cyane mu byo bitaga imibavu, cyajyaga gitera imibavu guhumura. Ni icyatsi gihumura ariko kigahumura cyane iyo umuntu agicyonyoye cyangwa akivuguse. Iri torero nubwo ryamenetsemo amaraso, uko abantu bitwaga bazira kwizera kwabo, ni nako ubukristo bwarushagaho guhumura no kugera kure. Mu iteraniro ryicirwagamo umuntu umwe azira kwizera, hahagurukaga abantu 2 kujya mu cyimbo cye. Ariko ndagira mbabwire yuko muri iki gihe kinyejana cya 2 n'icya 3, ni ukuvuga mu mwaka w'ijana kugeza muri 313 hamenetse amaraso y'abantu benshi bazira kwizera kwabo. Ndetse iyo ushatse gusoma aho iri torero rihuriye n'ifarashi ya 2 mu byahishuwe, ubona ko naryo ririmo kumenekamo amaraso. Ibyahishuwe igice cya 6 umurongo wa 3, umwana w'intama amena ikimenyetso cya 2. Natwe turi ku itorero rya kangahe? Rya 2. Numva ikizima cya 2 kivuga kiti ngwino. Nuko haza ifarashi itukura cyane, kandi uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi kugira ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Iyi farashi yatangiye ari umweru, ivuga gucya no gutungana ku itorero ry'Imana mu gihe cy'itorero ry'intumwa. Ariko iyi farashi yaje kuba umutuku, ivuga kumeneka kw'amaraso mu itorero ry'Imana mu gihe cy'itorero ry'Imana mu gihe cy'akarengane. Ndagira mbabwire yuko abantu baziraga kwizera kwabo bakicwa urupfu n'agashinyaguro, kandi ngo wari wicaye ku ifarashi ngo yari afite inkota mu ntoki ze, ahabwa inkota ndende kugira ngo bicane. Uyicaye ahabwa gukura amahoro mu isi kugira ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Amateka rero y'itorero ry'Imana mu gihe cy'akarengane yabayemo ibintu bikomeye, kandi ibyo bintu byatumye amaraso menshi y'ibihumbi n'ibihumbi ameneka. Byari bimeze bite? Abayoboke ba Kristo bambuwe ibyo batunze kandi birukanwa mu mazu yabo. Bihanganiraga imibabaro n'intambara nyinshi. Mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa 32 ni kwavuga. Abandi bakageragereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko, ndetse no kubohwa no gushyirwa mu nzu y'imbohe. Benshi bahamirishije kwizera ko no guhamya kwabo amaraso yabo. Abanyacyubahiro n'abacakara, abakire n'abakene, abanyabwenge n'abatarize, bose bicwaga nta mbabazi. Ako karengane katangiye mu gihe cy'umutegetsi bwa Nero, ahagana mu gihe cya Paulo, aho yiciwe ahorwa kwizera kwe. Kakomeje gukorwa, kagenda gakaza umurego cyangwa gacogora mu binyejana byakurikiyeho. Abakristo baregwaga babeshyerwa gukora ibyaha bibi bikabije, kandi bakavugwa ko aribo bateza amakuba nk'inzara, indwara n'ibyorezo ndetse n'imitingito, bitewe n'uko bari banzwe cyane n'abantu bose, kandi bakabagerekaho ibibi. Hari ahantu hahoraga biteguye kubagambanira inzirakarengane kugira ngo bibonere indamu. Babaciraga urubanza babashinja kwigomeka ku butegetsi, kuba abanzi b'idini, ndetse bakaba aribo ntandaro y'ibyorezo byibasira abantu. Benshi muri bo bagaburiwe inyamaswa z'inkazi cyangwa bagatwikwa ari bazima imbere ya rubanda mu mazu y'imikino. Bamwe muri bo barabambwe, abandi bambikwa impu z'inyamaswa zo mu ishyamba, bajugunywa mu mazu y'imyidagaduro kugira ngo imbwa zibashwanyaguze. Akenshi ibyo bihano bahabwaga n'iby'abantu bagiraga gahunda nyamukuru yo kwishimisha mu minsi mikuru yahuzaga abantu bose. Abantu benshi cyane bateranaga banejejwe no kubashungera, maze mu gihe babaga batakishwa n'umubabaro basamba, bakabikiriza, babaseka kandi babakomera amashyi. Abakristo bakurikiranwaga aho bahungiye hose, bahigwa bunyamaswa. Byabaga ngombwa ko bihisha ahantu hadatuwe, banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi, yemwe n'isi ntiyari ikwiye ko bayibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga.
ubuvumo bwabaye ubuhungiro bw'abantu ibihumbi byinshi munsi y'imisozi yari inyuma y'umujyi wa Roma. Hari haracukuye inzira ndende zanyuraga mu gitaka no mu bitare. Ngire ngo uko mwumva akarengane mw'ibi binyejana bya mbere, ibintu byari bikomeye cyane kugeza ubwo abantu bajyaga baza mu birori ngo bihere amaso uko inyamaswa zitanyagura abantu. Abandi bantu bajyaga babashyira ahantu ku gacuri, barangiza bakabatogotsa ku misozi iriho amabuye ahanamiye, bakagera mu kabande batagifite inyama n'imwe. Abandi bajyaga bagonda ibiti, bakagonda igiti hirya bakagonda n'ikindi hino, ku cyo hirya bakazirikaho umuntu ukuguru n'ukuboko, no hirya bikagenda gutyo, barangiza bagaca imigozi, igiti kigatanyura umuntu mo kabiri. Ibi bintu byabaga uburyo bwo gushimisha amaso, kandi nibyo Satani yashakaga kugira ngo arebe ko yakura abantu mu murongo w'Imana. Ibi bintu bizongera bibe mu minsi iri imbere. N'ubundi abantu b'Imana bazarebwa yuko aribo bateje isi ikibazo. Nk'uko muzi umugabo bita Eliya, igihe yari imbere y'Ahabu, Ahabu yaramubwiye ati uraje n'ingorane wateje Isirayeli. Ariko Eliya yarashubije ngo ntabwo ari igihe wateje Isirayeli ingorane, ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwagomeye amategeko y'Uwiteka. Kandi igihe Pawulo nawe yacirwaga urubanza na Nero, bamushinje yuko ingorane zose Roma ifite ari we waziteye, ndetse ari nawe wateye umujyi wa Roma gushya. Ariko yahagaze yemye aravuga ati ntabwo ari njyewe, ahubwo ni mwebwe kuko mwagomeye amategeko y'Imana. Mu minsi iri imbere n'ubundi abantu b'Imana bazongera bahigwe bunyamaswa, bigaragare yuko aribo bateje isi ikibazo, aribo batumye idatera imbere, kandi abantu bose bazabibasira, ariko bazahagarara ku kuri ntibazanamuka, kandi amaherezo Imana izagenza ite? Izaba mu ruhande rwabo. Iri torero bita rero Simuruna ryamenetsemo amaraso, ni nayo mpamvu rivuga ngo dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe, muzamara iminsi 10 mubabazwa, ariko uzajya ukiranuka ugeze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo haza ifarashi itukura, uwari uyicaye ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Amaraso yaramenetse kugira ngo Satani arebe ko yakura abantu mu murongo, ariko uko amaraso yarushagaho kumeneka bazira kwizera kwabo, niko abandi bahagurukaga kujya mu mwanya wabo. Ndetse umwe mu bantu bicwaga yigeze avuga ngo uko mudutema nk'abatema ubwatsi, niko natwe turushaho gushibuka nk'uko nabwo bugenza bute. Imana ihabwa icyubahiro. Ariko ndagira ngo mbabwire ko Satani abonye uyu mugambi utageze ku ntego wo kugira ngo akure abantu mu murongo, yakoze ikindi kintu kibi. Shaka gusoma ku itorero rya gatatu ryitwa Perugamo. Urukundo rw'Umukiza Yesu nirwo rwaremye isi, kandi nirwo rwacunguye umuntu ku musaraba. Tumuhimbaze muri Yesu dufite byose, muri Yesu hari amahoro, gateka tuzacirwaho, tureme tumusingize. Muri Yesu dufite byose, muri Yesu hari amahoro, gateka tuzacirwaho, tureme tumusingize. Ibyahishuwe igice cya kabiri umurongo wa 12, igice cya kabiri umurongo wa 12, urwandiko rwandikiwe abi Perugamo. Wandikire marayika w'itorero ry'Iperugamo uti: ufite inkota ityaye ubugi impande zombi. Aya magambo yose mpera habavuga Kristo. Aravuga aya magambo ati: nzahubaka ari intebe y'ubwami bwa Satani iri, nyamara ugakomeza ku izina ryanjye, ntiwihakane kunyizera. Ndetse no mu minsi ya Antipa, umugabo wakiranukiraga kumpamya wiciwe iwanyu aho Satani aba. Ariko rero mfite bike nkugaya, nuko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Baramu, wigishije barakigushyira igisitaza imbere y'Abisiraheli, kugira ngo barye intonorano kandi basambane. Umurongo wa 15, nawe ni kumeze, ufite abakomeza inyigisho z'Abanikorayiti nkabo. Nuko wihane, kuko nutihana nzaza aho uri vuba, ndwanya abo mbatikura inkota yo mu kanwa kanjye. Hari amatorero abiri nshaka gutindaho.
ni iri ngiri nsomye bita Perugamo n'iririkurikira bita Tuwatira. Ijambo Perugamo ubwaryo bivuga iki? Bivuga ikirahirengeye. Iri torero bita Perugamo niryo ryinjiyemo ingorane yose itorero rifite uyu munsi, kuko mbere y'iri torero itorero ryari ku murongo neza, wenda ribirenganyirizwa ariko riwuriho. Ariko mw'iri torero niho imiryango yakinguwe, maze ibinyoma byose bigenza bite birinjira. Kugira ngo iri torero ndisobanure neza, reka mbanze nsome ifarashi irivugaho. Ibyahishuwe igice cya 6 umurongo wa 5. Umwana w'intama amena ikimenyetso cya 3. Numva ikizima cya 3 kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara. Isite y'umukara. Iyi farashi yatangiye ari umweru, bivuga gucya, gutungana no kubonera kwitorero ry'Imana mu gihe cy'intumwa. Rimwe Yesu yasukiye umwuka wera ku munsi wa Pentekote, ryarindi ririmo 3,000 byihaniye mu kibwirizwa kimwe, ariko iryo torero ryari ku murongo, ryaje guhura n'akarengane gakomeye mu gihe cy'abami b'Abaroma bo bitaga Banero, kugira ngo bakure abantu ku murongo w'Imana. Ariko uko barushagaho kubica no kubarenganya, niko ubukristo bwarushagaho kwamamara no kugibwamo na benshi. Nuko Satani abona ibyo bintu bimutera guhomba, yega umutwe nshaka kubabwira ngo haje farashi isa y'umukara. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rirenga rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwa idenari imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwa idenari imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Nuko ntafite umwanya mvuge kuri buri jambo, ariko ngiye kuvuga ibintu bike kuri ririya torero mbisomye hahandi twari turi mu Byahishuwe igice cya 3. Bavuze ngo iri torero ryitwa Perugamo hari ikintu barivuzeho kiremereye nshaka ko dutindaho. Kivuga ngo ariko mfite bike nkugaya. Umurongo wa 13, nzahubaka ari intebe y'ubwami bwa Satani, nyamara ugakomeza izina ryanjye, ntiwihakane kunyizera. Ndetse no mu minsi ya Antipa, umugabo wakiranukiraga kumpamya wiciwe iwanya aho Satani aba. Ndashaka kubanza kubabwira Antipa. Antipa ni ijambo rigizwe n'amagambo abiri. Hari icyo bita anti, hari n'icyo bita pa. Sibyo? Ubundi iyo bavuze ngo anti ni ukuvuga ngo kurwanya. Sibyo? Tuza antibare, tuza antiruye, tuza antikirisito. Antibare ni ibyo umuntu yambara ngo arwanye ko bamurasa. Antiruye ni irange risigwa ngo ririnde ingesi. Antikirisito ni abarwanya. Aha hari icyo bita antipa. Iyo pa ni igicumbi cy'ijambo bita papa. Iri jambo ravuga ngo no mu minsi ya Antipa umugabo wiciwe iwanyu aho Satani agenje ate. Ntabwo yari umugabo umwe, ahubwo n'abantu benshi batemeraga inyigisho z'ubupapa nibo bitwaga Antipa, kandi biciwe ahangaha aho icyicaro cya Satani cyari kiri. Kuko iri torero bavuga ngo nzi ko aho bari intebe y'ubwami bwa Satani igenje ate iri. Ariko ndajya mbabwira ikindi kintu gikomeye kiri mu iri torero, kiri ku murongo waho wa 14. Ariko rero mfite bike nkugaya, kuko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Baramu, wigishije Baraki gushyira igisitaza imbere y'Abisiraheli kugira ngo barye intonorano kandi basambane. Ubundi umuntu witwa Baramu n'uwitwa Baraki bazwi mu mateka y'Abisiraheli igihe Abisiraheli barimo bava mu Egiputa bajya i Kanani. Igihe Abisiraheli bari bageze mu gihugu cyitwa icyimo wabo, bageze mu gikombe cyaho bita Shitimu, niho uyu mugabo bita Baramu n'uwo bita Baraki bagaragaye. Baraki yari umuyobozi w'igihugu cy'imo wabo. Igihe yumvaga amakuru y'uko Abisiraheli bagiye kunyura mu gihugu cye, kandi yumvise y'uko umuntu wese barwanyije bamunesha, yatumiye umwe mu bahanuzi b'Abisiraheli witwaga Baramu, aramubwira ati ngwino umvumire ubwo bwoko, kuko numvise y'uko uvumya bikivume kandi uhesheje umugisha agenza ate. None ngwino ubamvumire, nzaguha ubutunzi, nzaguha icyubahiro, maze mbona uko mbarwanya mbaneshe. Hari ikintu cyantangaje muri iryo somo. Baramu yabwiye abo bantu bavuye kwa Baraki ati nimurarire ijoro nze kuza kubaza Uwiteka niba agenza ate, niba byemera. Uwiteka yasanze Baramu mu iryo joro aramubwira ati Baramu, abo bantu baje kuguhamagara bahakanire ntujyane nabo. Baramu mu gitondo yarabyutse arababwira ati Imana yambujije, ariko ababwira ababajwe nuko atabuze ihemba ati nimwitahire nta kundi nagenza nte.
igihe bari bageze iwabo Mowabu, barakiyagize ngo baramuyagaye igihembo, arangije ingatuma ingabo zirusha iza mbere gukomera, atumira Baramu aramubwira ati ntagire ikikubuza, nzaguha byinshi, sibyo? Ngwino umvumire abo bantu. Maze Baramu nabo arababwira ati namwe nimurare iri joro ndongere ninginga Imana, ahari ishobora kunyemerera tukagenza gute, tukajyana. Nuko iryo joro Imana ibonye Baramu yamaramaje, ibwira Baramu iti Baramu, abo bantu uhaguruke mu gitondo ujyane nabo, ariko ibyo nzakubwira azaba ari byo ugenza ute. Arabyuka mu gitondo ashyira amatandiko ku ndogobe, arirukanka cyane ku rwego indogobe yagombaga kumwica. Marayika abonye atari bugere yahagurikwa mu nzira no kumutangira. Ariko ikintu nshaka kugeraho ni iki: igihe yari ageze kwa Baraki akabahesha umugisha wo kubavuma, Baraki agiye kumwima ibihembo, Baramu yakoze ikintu cyanditse mu iri somo ngo muri ufite abameze nka Baramu wigishije gushyira igisitaza imbere y'Abisiraheli kugira ngo barye intonorano kandi basambane. Baraki yahise atanga inama yabaye inkuruzi yo gukora ibyaha kw'Abisiraheli. Abonye ari bubure ibihembo, yagiriye inama mbi Baraki, maze afata Abisiraheli itorero ry'Imana agenza ate, ararigurisha. Maze itorero yagenda rikorera ibyaha mu kibaya cy'Ishitimu bitewe n'inama za Baramu. Kuki babigereranyije n'ibyo mu itorero rya Perugamo? Mu itorero bita Perugamo habonetsemo umuntu ugereranywa na Baramu, waje gukorana n'uwagereranywaga na Baraki. Mu itorero ry'i Roma harimo abakuru b'itorero Pawulo yahasize, nk'uko no mu Efeso yabahasize, ariko abo bakuru b'itorero nibo baje kugurisha itorero kuko bagambanye n'uwari umuyobozi w'igihugu. Icyo gihe yitwaga Constantino, niwe wayoboraga mu rwego rwa leta, ariko abakuru b'itorero. Maze nibwo habaye ikintu gikomeye. Uwo mwami abonye uburyo abantu bagiye bica abakristo bapfuye nabi, yigira inama yo kutazabarenganya, maze agirwa inama n'uwari umukuru w'itorero. Umukuru w'itorero aravuga ati tuzemera tumanukeho gato ku myizerere yacu, namwe muzazamukaho gato duhurire hagati. Nguko uko ibinyoma byose tufite uyu munsi byagenje gute, byinjiye mu itorero bita Perugamo, byinjijwe n'uwari umukuru w'itorero wagambanye n'uwari umukuru w'igihugu. Muri iki gihe itorero ryahise rihinduka itorero rya leta, abayobozi b'igihugu bose baraza barabatizwa, maze itorero ritangira gukontororwa n'igihugu. Mu itorero bita Perugamo, mbere yaryo Yesu akiri mu isi, ukuri kwari guhari 100%, habagaho umunsi umwe wo gusenga bita Isabato. Muzi ko ariyo Yesu yasengagaho, muzi ko n'igihe bari bagiye kumushyingura bagiye ngo batunganya ibihumura neza, ariko basubira bararuhuka nk'uko byategetswe. Ariko umunsi wundi waje kuri iki gihe cya Constantino, habagaho umubatizo umwe wo mu mazi menshi, niwo Yesu yabatijwe, niwe inkone yabatijwe na Filipo, niwe Pawulo yabatije abantu bari abarinzi ba gereza. Ariko muri iri torero hinjiye undi mubatizo, maze ukuri kurazimangana neza kugeza ubwo abantu batamenya ngo abantu bacaga he. Nega mahoro mfite none yuko nacuwe nawe, nawe mutareze nicyo gitambo gihoraho, niyegurire muri Yesu dufite byose, muri Yesu hari amahoro, gateka tuzacirwaho, turinde tumusingize, muri Yesu dufite byose, muri Yesu hari amahoro, gateka tuzacirwaho, turinde tumusingize, gateka tuzacirwaho, turinde tumusingize, gateka tuzacirwaho, turinde tumusingize. Reka turebe ku itorero rikurikira iri ryitwa Tuwatira, ryo ryagendeye mu buyobe gusa, ariko mu byahishuwe mu gice cyaho cya 2 umurongo wa 18, urwandiko rwandikiwe abi Tuwatira. Wandikira marayika w'itorero ry'Ituwatira uti: umwana w'intama ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro n'ibirenge bye bigasa n'umuringa w'umuteke, aravuga aya magambo ati:
nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe iruta iya mbere kuba myinshi, nyamara mfite icyo nkugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Icyakora namuhaye uburyo bwo kwihana, ariko ntiyabasha kwihana ubusambanyi bwe. Dore nzamugusha ku buriri mutezanya amakuba menshi n'abasambane be nibatihana imirimo yabo mibi. Itorero bita Tuwatira. Tuwatira bivuga amayoberane, kugira ngo mubyemere ka dusome ifarashi ijyana nayo mu Byahishuwe igice cya 6 umurongo wa 7. Umwana w'intama amena ikimenyetso cya 4. Numva ijwi ry'ikizima cya 4 rivuga riti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse. Ngo iyo farashi ni igitare kandi igenjeje ite? Ubundi iyi farashi ntigira ibara, ni amayoberane. Si umweru ngo bigira inzira, ntabwo ari umukara ngo bigira inzira. Kuki iri torero ryitwa amayoberane? Kuki rigereranywa n'ifarashi y'igitare igajutse? Mu gihe muri Perugama abantu itorero ryari rimaze kuba irya leta, abantu bose bamaze kubatizwa, nta muntu wari ukitwa umupagani, abantu bose babaye abakirisito, ntabwo wamenyaga ngo umupagani ninde cyangwa umukirisito ninde. Byari byabaye iki? Amayoberane. Muri iri torero bavuze ngo harimo umuntu witwa Yezebeli wigishije imbata z'Imana gukora ibyaha no gusambana. Ubundi umuntu bita Yezebeli ni umugore w'umwami bita Ahabu, kandi niwe wazanye gusenga ibigirwamana mu Isiraheli. Ibyo bita Bayali n'ibyo bita Shera niwe wabizanye abikuye i Sidoni. Nicyo gituma iri torero naryo ryitwa Tuwatira. Ndajya mbabwira amateka gato ya Tuwatira kujya mu bivumburi. Tuwatira ni mu matorero 7 niyo yamaze igihe kirekire, yamaze imyaka 1260. Tuwatira yatangiye muri 538 nyuma ya Kristo, irangira mu 1798. Igereranywa n'umugore wa maraya bita Yezebeli. Ni nawe wanditse mu Byahishuwe igice cya 17 aho bavuga umugore wicaye ku nyamaswa itukura kandi ufite amazina yo gutuka Imana. Igihe abantu bitegereza neza ngo basanze mu ruhanga rwe hari izina ry'amayoberane ryanditse ngo Babuloni ikomeye, nyina wa maraya yo bose kandi nyina w'ibizira. Ndagira mbabwire ko nshuti, iri torero bita Tuwatira mu buryo bw'amatorero ahari asanzwe rivuga itorero ry'i Roma. Muzabaza abantu bize za teoloji zitandukanye, muzasanga rivuga itorero ry'i Roma. Itorero bita Tuwatira niryo torero utamenya ngo usenga n'udasenga batandukaniye he, mbese nta kirazira rigira. Amahame yose ya Gikristo ryayakuyeho, maze ibintu rirabyoroshya ku buryo nutagira hasengera burya nihabarizwa. Nyuma b'itorero bita Tuwatira rero rivuga itorero ry'i Roma, ari ryo torero ryagendeye mu buyobe gusa, ryahawe imyaka 1260. Imana imaze kubona ukuri kumaze kuzima burundu, abantu batakimenya aho inzira yari iri, yatangiye guhagurutsa abagorozi mu itorero bita Sarudi. Sarudi bivuga abaporotesitanti, batangijwe n'umugabo bita Martin Luther, kandi aba Protestants nibo bagomba kuyobora itorero. Uyu mugabo yari umupadiri, igihe yari arimo azamuka ingazi yagiye kwa Pendurugensiya, nibwo ijwi ryamubwiye yuko umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Nibwo yahise ahaguruka agahita yikubura ku itorero Gatolika. Yaragiye yandika amahame 95 yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera, ayamanika ku rugi rwa kiliziya. Igihe bamuhamagaraga ngo yiregure mu nama yabereye aho bita Iwomus, baramwaje bati ibi bitabo ni ibyawe, wemera kwivuguruza no kubitwika? Aravuga ati ku gisubizo cya mbere ndagisubiza uyu munsi, icya kabiri nzagisubiza ejo. Ibi bitabo ni ibyanjye, ibyerekeranye no kubitwika nzabisubiza ejo. Nibwo yaje aravuga tumva, nimuzagira ikosa mubonamo nzabitwika. Kandi igihe ryari ribuza atabitwitse, bamutwitse mu cyimbo cya. Uyu mugabo rero witwa Martin Luther niwe wakomotsweho n'abaprotestanti, bashingiye ku ngingo imwe yarutaga izindi muzamutandukanyije na Kiliziya Gatolika, ni ukwizera. Nuko umuntu abeshwaho no kwizera. Ariko iri torero ryitwa Sarudi, Martin Luther amaze kurishinga ndetse no gupfa, abantu bagize ngo ukuri kose kwazimiye kwabonetse, barekeraho ubushakashatsi. Ariko ndege mbabwire ko mu minsi yakurikiyeho abo batisita baje bavumbura ko burya Yesu akiri mu isi babatizaga mu batizo w'amazi menshi ariwo Yesu yabatije, ariwo Filipo yabatije inkone. Batese uyu nguyu wo ku gahanga wajute, maze abo batisita bashinga idini rihereye ku kuba umubatizo wo mu mazi menshi ari ugenjeje ute wemewe. Mu minsi yakurikiyeho mikeya haje abo bita aba Pentecote,
babwirwa iby'uko umwuka wera yamanukiye intumwa, iby'ukuntu rwose umwuka wera ari we uhesha abantu kwihana, babishingiraho itorero, ariko bakagira ngo ukuri kose kwazimiye kwagenje gute? Kwarabonetse ariko kwari kutaraboneka. Ndashaka kubabwira itorero ryabonye ukuri kwa nyuma, niryo bita Philadelphia. Philadelphia nicyo bita muvoma ya Mireri. Iri jambo bita Philadelphia ni abantu bari bafite urukundo rwa kivandimwe, ni abantu bari barashyizeho itariki Yesu azagarukaho, ni abantu bari barabyigishije bareka akazi kabo, iyo tariki barayitegereza. Ariko iyo Philadelphia igiye iyo tariki Yesu atazaga, Yesu yahishuriye iri torero ibintu bibiri. Icya mbere, yabishuriye umugabo bita Hirone Disoni, yari arimo asenga yibaza impamvu ibintu babwirije bitasohoye. Nibwo yabonye mwiyerekwa Yesu arimo ava ahera ajya ahera cyane. Icya kabiri, yabonye ibisate bibiri byanditseho amategeko y'Imana, kandi abona itegeko rya kane muri ayo mategeko 10 rigoswe n'umucyo mwinshi cyane. Ni rya rindi rivuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato, mu minsi 6 ujye ukora, abarikoramo imirimo yawe ingana iki? Ariko wa karindwi ni isabato y'Uwiteka, ntuzagire umurimo wose ugenza ute. Igihe yari amaze kubona uwo mucyo, niwo mucyo wa nyuma wavumbuwe, ni nabwo hahise handikwa igice cyo mu Byahishuwe igice cya 10 havuga ngo ongera uhanure, ubwire amahanga menshi, ubwire amoko menshi, ubwire indimi nyinshi, kuko umucyo wari wongeye kuzura ijana ku ijana. Abo bantu bitwaga Philadelphia, abo bantu bari barasize ibintu byabo bakaza gutegereza, niba abantu bahise biyitira, ni abantu babise iryo zina batumva muri abategereje koko. Niho iryo zina Adventiste ryavuye, ryatanzwe n'abantu bariho abantu bari baravuye mu matora ya Giprotestant atandukanye. Urugero, umugabo bita William Mireri, ari nawe wari fondasiyo y'izi nyigisho zo kugaruka kwa Yesu, yari umubatisita, yigishaga ibi bintu ari umubatisita. Uwo bita Elena White yari umumetodiste libre, yigaga ibintu mu giterane cya William Mireri, ari umumetodiste libre. Ariko igihe bari bamaze guhabwa umucyo wa nyuma mu bintu byatakaye, nibwo bahindutse Abadiventiste. Ariko Elena White yari umumetodiste libre, kandi William Mireri yari umubatisita. Abantu bajyaga bajya mu materaniro ya William Mireri umubatisita, arimo abigisha isomo ryanditse muri Daniel igice cya 8 umurongo wa 14 ryuko Yesu ubuturo bwera buzezwa. Bakumva ubuturo bwera buzezwa ni iyi si, batubwiye iyo mpamvu rwose Yesu azagaruka, barabyigisha cyane. Abantu bava mu kazi baraza baramutegereza, abantu nibo baje kubita bategereje. Byavuye ku ijambo rivuga Adventi, ibyo ngibyo nabari bategereje Kristo, ngaho Abadiventiste babonekeye. Ndashaka kubabwira rero ikintu gikomeye dukwiriye kugenzura mu byerekeranye n'umucyo dufite, kuko hari igihe umuntu aba ariho afite umucyo ariko awufite utuzuye, awufite igice. Njyewe nigeze mbwira abantu nti njyewe ndi umuprotestani, kuko nzi yuko umuntu akizwa no kwizera adakizwa n'imirimo yemye. Icya kabiri, njyewe ndi umubatisita, kuko nzi yuko umubatizo mu mazi menshi ari wo wonyine ugenjeje ute wemewe, kuko ari ushushanya gupfa no kuzuka. Icya gatatu, njyewe ndi umupantekote, kuko nzi yuko umwuka wera ari wo wemeza abantu ibyaha kandi akabatera kwihana. Nk'uko abantu batababarirwa badafite Kristo ubababarira, ni nako batakwihana badafite umwuka we ubemeza ibyaha. Umwuka wera rero ni ingenzi kugira ngo atwemeze ibyaha, nk'uko isomo rivanga ubwo azaza azatsinda abisaba bemeza ibyaha, kandi ngo adutere kubyihana. Kubw'iyo mpamvu njyewe ndi umupantekote. Ariko ndagira ngo mbabwire ikindi kintu, njyewe ndi umudiventiste, kuko nzi ko Imana yaremye mu minsi 3, kuwa karindwi ikagenza ite. Ntabwo aruhutse gusa, ahubwo mu mategeko 10 yatanze itegeko rivuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato, mu minsi 6 ujye ukora, abari uzajya ukoreramo imirimo yawe yose. Iryo tegeko ringana n'irivuga ngo ntukice, ringana n'irivuga ngo ntugasambane. Ndetse isomo ryo muri Yakobo yavuze ngo uwavuze ngo ntukice ni wavuze ngo ntugasambane, nuko nutica ariko ugasambana ubucuma amategeko yose. Abantu rero baba bafite ukuri, ariko ndiyababwire ko mwitoro bita Peruga mu kuri kwarazimye inzira aho yari irirayo irasiba. Abantu ntibamenya ngo twakora iki tukareka iki, kugira ngo ukuri kongere kujya hagaragara.
Imana ihagurukije abantu bita abagorozi bakugejeje ahagaragara bamennye amaraso. Muzi abo bita ba Wikirifu, muzi abo bita ba Husi, muzi abo bita ba Martin Luther, muzi abo bita ba William. Abo bantu bose ni abagorozi Imana yahagurukije, buri wese afite icyo yongera kugorora. Ariko iyo hazaga akantu kamwe abantu bagiraga ngo umucyo wose watakaye urabonetse, bityo ubushakashatsi bakabuhagarika. Ariko reka mbabwire ikintu nshima Imana, nuko mu itorero bita Efeso no mu itorero bita Simuruna, ayo matorero abiri yatunze ukuri 100%. Efeso igutunga ibishimirwa, Simuruna igutunga ibirenganyirizwa. Nyuma y'ayo matorero abiri ukuri kwahise kuzimira mu itorero bita Perugamo. Ni nayo mpamvu rigereranywa n'ifarashi y'umukara, umwijima cyangwa ubuyobi. Ariko shima Imana ko uyu munsi turi mu itorero ryongeye kugira ukuri 100%. Ni iki gituma abadivantiste n'abayuda ari bamwe? Niyo matorero yonyine yatunze ukuri kuzuye, abandi bose bagutunze igice. Umuntu ashobora kuba yemera ibi atabyemera kandi byose yarabisomye muri Bibiliya. Ukibaza impamvu abyemera ibi ntabyemere, naho nuko ataragira umugisha wo kumenya ukuri kuzuye. Inshuti yanjye rero muvandimwe, ndagira ngo nkubwire yuko ibya Bibiliya birasobanutse. Cyakora twebwe dushobora kuba dufite ikibazo mu myumvire, ariko Bibiliya irasobanutse neza. Igihe itorero ryagize ikibazo n'igihe cyakosokeye. Niyo mpamvu ryitwa itorero ry'Imana rimwe mu bihe 7 bitandukanye. Hari itorero ry'Imana mu gihe cy'intumwa rishimwa, itorero ry'Imana mu gihe cy'akarengane ribizira, itorero ry'Imana mu gihe cy'umwijima, umwijima uje kugira ngo ukuri kuzimangane, itorero ry'Imana mu gihe cy'ubugorozi, n'itorero ry'Imana mu gihe cy'imperuka. Mu byerekeranye n'ibimenyetso 7 by'imperuka bimenwa, uyu munsi turi mu kimenyetso cya 6, kandi ikimenyetso cya 7 kiravuga ngo umwana w'intama amena ikimenyetso cya 7. Numva ijwi ry'ikizima cya 7 rivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kumva numva mu ijuru habaye ituza nk'igice cy'isaha. Kuki habaye ituza? Nuko ikimenyetso cya 7 Yesu azaba yagarutse, ijuru rizaba risigaye mu busa, azaba aje gutwara umugeni. Uyu munsi ndababwira ko turi mu itorero rya 7 ryitwa Laodikiya. Yesu agiye kugaruka, kandi ukuri kose kwarongeye kujya hagaragara, kwigishwa ku mugaragaro, ngo abantu baguhitemo bakwemere cyangwa se bagume. Umuntu agume kwizima ati sinzabikora nubwo mwabinyereka nkabibona karukuri, nubwo nabura icyo mbiburanya sinzabikora. Reka rero Imana idufashe kandi natwe idushoboze kugendera muri uwo mucyo neza, kugira ngo iby'Imana yifuje guhishura ikoresheje abagaragu bayo, nubwo byaje bigoranye bimenya amaraso yabo, natwe bitugirira umumaro kandi bidutere guhitamo neza inzira z'ikigendwa, bidutere kwitegura Yesu no kumutegereza twihanganye. Ngubwo ibimenyetso byamenwe byerekana ko agiye kugaruka, ngubwo amatorero 7 turi mu ryanyuma bivuga ko agiye kugaruka, ndetse nituzanareba n'impanda 7 z'imperuka zivuzwa, muzasanga turi ku mpanda yerekana ko agiye kugaruka. Reka rero umuntu wese yitegure mu mutima we, kandi agambirire anasezerane kubaha Imana no kugendera mu mategeko yayo, kuko byose byumviswe. Nibyo nakwifuriza umuntu wese, mbisaba Imana ku bwanjye no ku bwanyu, mu izina rya Yesu, amen.